Youth Connected Dialogue ni gahunda yarifite insanganyamatsiko igira iti New Happy Generation, yateguwe na Ministeri y'Urubyiruko n'isakaza umenye mu itumanaho kufatanya n'ihuriro ryitwa Art for Peace. Abatumimo n'abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye bo mu karere ka Burera kugira ngo basangire ijambo n'inararibonye ku mateka y'imibanire y'abanyarwanda, ubumenyi kuri genocide n'ingaruka agize ku muryango nyarwanda n'ubugiye bwo kubaka amahoro arambye. Urubyiruko rwasangijwe uko abanyarwanda bari babanye imbere y'umwihariko w'abakoloni, uko baje kubigwamo amacakubiri n'uko genocide yagiye igeragezwa mu bwicanyi bwabaye kuva mu 1959 kugeza ubwo habaga genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Urubyiruko rwitabiriye ibyo biganiro rwagaragaje ko rwungukiye byinshi muri iyi gahunda, ariko runavuga ko rugifite ubumenyi buke ku bijyanye na genocide. Nitwa Nsanzimana Silvestre, ngiwe nta nabyumvaga neza, ntabwo nabaga nabisobanukiwe. Nitwa Ingenie Donata, nkanega mu kigo cya Isi Kirambo. Ibiganiro byo biracyakenewe cyane, kuko niyo witegereje ahangaha hanze usanga tutabyumva kimwe, urubyiruko tutabyumva kimwe. Kibanda hari nk'uko twagize amahirwe ya mu mashuri twakoreramwe mukadusobanura kimwe, kuko hari n'ubundi rubyiruko rutageze mu mashuri rukeneye gufata ibyo bisobanuro. Numvise yuko ari amateka mabi yabaye mu Rwanda. Umunyamabanga wa muri Ministeri y'Urubyiruko n'Isakaza bumenye mu itumanaho, Madame Rosemary Mbabazi, aravuga ko iyi gahunda bayiteguye bagamije kunoza icyerekezo cy'u Rwanda rw'ejo hazaza, nk'uko bivugwa mu nsanganyamatsiko yayo New Happy Generation. Ahereye ku myumvire iri hasi, basanze urubyiruko rwo mu karere ka Burera rufite kuri genocide, yavuze ko bagiye kurushaho kwegera urubyiruko bakarufasha kumenya ukuri, bigatuma rwumva itandukano riri hagati ya genocide n'intambara, nk'uko bamwe bagaragaje ko ariko babyumva. Arahamya ariko ko bafite icyizere cy'ejo hazaza, kuko urubyiruko iyo rusobanuriwe ukuri rukumva vuba. Wumvaga abana baza bavuga bati twebwe mutujyane no kunzibutsa turebe uko bimeze, twumva ari nk'imigani, turashaka kujya kurebaho nk'inzibutso batubwira amateka, batubwira uko byakozwe. Urumva ko badafite amakuru ahagije. Turabona rwose urugendo ari rurerure, ariko tubona hari icyizere cy'uko urubyiruko ruzumva amateka yabo, bakumva bitandukanye n'ayo mateka yagejeje ku gihugu cyacu kuri genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge Dr. Jean Baptiste Habyarimana yashimiye abateguye iyi gahunda igamije kunoza icyerekezo cy'urubyiruko, kuko yagaragaye nk'inkingi yo gushimangira ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda kugeza ubu buhagaze neza nk'uko byigaragaza. Yasabye ubuyobozi n'inzego bireba zose kwegera urubyiruko bakarusobanurira amateka y'u Rwanda, kandi bakirinda kuyagoreka, kuko ari yagomba gufasha u Rwanda kwiyubaka no kugana heza. Ministre w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, Madame Oda Gasinzigwa, ni we wari umushyitsi mukuru muri iki gikorwa. Yasabye urubyiruko rw'u Rwanda kwera imbuto nziza no kubaka amateka meza baharanira kurwanya genocide no kubaka amahoro. Yavuze ko kubaka amateka meza bihenda, ariko bigomba kugerwaho, kandi urubyiruko rw'abanyeshuri muri iki gihe rugomba guhagarara kigabo muri urwo rugamba, nubwo rutagize uruhare muri ayo mateka mabi yaranzwe no kwica no kuvangura. Amateka arahenda, muzahindura aya mateka kubera yuko igihugu ari cyane. Amateka mabi tuzayahindura, ya bindi twubatse tuzubake n'ibindi byinshi kandi byiza. Akarere ka Burera kabaye aka kabiri gakuremo izi gahunda za Youth Connected Dialogue nyuma y'akangururiro. Urwo rubyiruko rwayitabiriye rwasangiye ijambo n'abahanzi nka Jean Paul Samputu, Intore Masamba, Bamporiki Edouard na Kalisa Rugano, bose barugaragarije ko hirya y'ejo h'u Rwanda hazubakwa n'abana b'u Rwanda. Tuyishime Jadofis, Orefor, Burera.